Red Blue JD. Ibe byiza udukurikiye muri aka kanya ndagusuhuje kandi ngo ayikaze muri kino kiganiro cyacu cyanone tujye kureberamo byinshi cyane bitandukanye bijyanye na filime z'urukozasoni ibintu bitangaje biba ku bantu bazireba turebere hamwe kandi uko byifashe hano mu Rwanda ndetse n'ubushakashatsi butandukanye bwakozwe bwerekana byinshi bitazwi abantu bari bazino filime bakunze guhura nabyo abanyarwanda batunze telefone zigendanwa mu mwaka 2017 biyongereye ku kigero cya 75%. Abanyarwanda bakaba bari bavuye ku kigero cya 53% mu myaka mike yari ishize ababashaka kugerwaho na internet muri icyo gihe bakaba baranganaga na 32%. Uyu mubare ariko ukaba ari umubare wagiye uzamuka cyane uko ikoranabuhanga ryiyongeraga ndetse rinakomeza kwiyongera ni nako ibintu bigenda birutaho gutera imbere yaba ibyo bamwe bemera cyangwa se ibyo abandi batemera. Mu Rwanda benshi filime zerekana ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina ni ikizira. Izi filime bakabana ziti zirukozasoni zitajyanye n'umuco nyarwanda gusa ariko umvishe yuko benshi bazifata nka filime zirukozasoni cyangwa se bakazi iryo zina wakubwira yuko abanyarwanda ari abana beza imbere ya zino filime cyangwa se ko arabere batajya bazireba ariko nyamara ibi ngibi ubushakashatsi bwerekanye yuko atari ko biri. U Rwanda ruri ku mwanya wa 26 muri Afurika mu kureba filime zirukozasoni. Abagore b'abanyarwanda kazi bakaba bihariye kureba zino filime ku kigero cya 27%. Ni mujya abandi basigaye bo ari abagabo. Mu busanzwe ku isi yose abagore imbere y'izi filime bakaba ari ku kigero cya 24%. Iyi ngiyi rero ikaba ari imari igaragazwa n'imbuga za internet zerekana bene zino filime benshi biti zirukozasoni. Iyi mibare ikaba yatanzwe n'urubuga rwa mbere ku isi mu kwerekana zino filime urubuga rwitwa Pornhub. Niba nawe ujye uzireba kino kiganiro kiraza kurangira wabashije gusobanukirwa byinshi bitandukanye. Muri kino kiganiro cyacu kandi tukaba turi buze kuza kurebera hamwe uburyo bamwe mu bantu b'ibyamamare muri filime zisanzwe batangiriye kuri zino filime z'urukozasoni. Ese bano bantu b'ibyamamare batangiriye kuri izi filime nabahe? Mu gutangira ariko nabanza nkwibutse ko turi kumwe na Eric Tech muri iki kiganiro aho ari ahantu ushobora gukora ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga wabahamagara kuri izo telefone uri kubona cyangwa se ukabasanga aho bakorera agati ya station ya Kimisagara ndetse n'isoko rya Kimisagara cyangwa se mu mujyi kwa Rubangura. Iki kiganiro cyo rero mukamugiye kukigezwaho nanjye abayo Yvette Sandrine. Buri minota 39 muri Amerika hakorwa filime nshya y'urukozasoni. Abagore bakunda kureba porno z'abakobwa kurenza uko bareba iz'abagabo n'abagore. Ugendeye ku mibare n'ubushakashatsi byakozwe na Pornhub, porno zarebwe cyane n'umubare munini w'abagore zikaba ari iz'abakobwa ku bakobwa. Nkuko Pornhub imwe mu mbuga nini cyane zizwi cyane ku byerekeranye na zino filime, ikigereranyo cyerekana yuko Abanyamerika ariho bareba zino filime cyane ku isi kurusha abandi. Ugereranyije byibura Umunyamerika umwe akaba amara impuzandengo y'iminota 10:39 arimo kureba zino filime. Ubwongereza nibwo buza ku mwanya wa kabiri mu gihe Ubudage bufata umwanya wa gatatu mu kureba zino filime. Nkuko Pornhub ibitangaza mu mwaka 2013 leta zo muri Amerika zamaze igihe kinini cyane kuri uru rubuga harimo leta ya Mississippi, leta ya Hawaii ndetse na leta ya Arkansas. Janet Ellis umugore ukomoka Gaffney muri leta zunze ubumwe za Amerika yigeze gutabwa muri yombi ubwo yagurishaga zino filime z'urukozasoni. Icyo gihe akaba yaramaze kugurisha nyinshi cyane. Nyuma yaje guhabwa igihano cyo kwaka uruhushya rwo gutwara imodoka dore ko izagurishaga zose yazigurishaga ari mu rugendo. Umwe mu bagabo batanu cyangwa se 20% by'abagabo bemera yuko bareba pornography mu kazi. Abagore bagera kuri 13% nabo bakaba babikora. Ubata bwo kureba zino filime z'urukozasoni cyane bikaba bitera ibibazo bitandukanye byaba ibyo mu mubiri, iby'ubwenge, iby'imibereho ndetse n'imitekerereze yawe. Iyo bikomeye cyane cyangwa se wabaye imbata zo kureba zino filime bikaba bisaba yuko ujyanwa kwa muganga w'imitekerereze. Mu bintu byerekeranye no kureba zino filime kandi ari bisa nk'impanuka byakunze kuziberaho. Tariki ya mbere Gashyantare umwaka 2017 umuyoboro wa Comcast by'impanuka werekanye mu buryo butunguranye amasegonda 37 bikaba byari imbere y'Abanyamerika barenga 10,000 bari bateraniye mu gitaramo. Mu mwaka 2021 kandi abahakazi bo mu gihugu cy'Ubudage binjiriye za televiziyo zo mu muhanda. Izi televiziyo rero zikaba zazinda abaturage bareberaho gahunda za leta zitandukanye. Aha abahakazi bakaba barerekanye filime z'urukozasoni igihe kigera ku minota 7. Abantu bose harimo abana ndetse n'abakuru icyo gihe baratunguwe cyane. Nta n'umwe muri abangaba wigeze ubasha gufatwa ngo aryozwe ibyo yakoze. Mu nama y'ababyeyi mu mashuri abanza yabereye muri Irlande y'Amajyaruguru, umupadiri nabwo yerekanye ku bw'impanuka amafoto y'urukozasoni mu itsinda ry'ababyeyi bari baje muri iyi nama. Nyuma rero uyu mupadiri wari n'umuyobozi w'ikigo
akaba yaraje gusabwa kujya mu kiruhuko. Mu mwaka wa 2018 mu gihugu cy'Ubufaransa, umwarimu wigisha abanyeshuri b'incuke yinjiye mu ishuri, yafunguye imashini agiye kwereka abana b'incuke yigishaga filime y'ivupe, maze arangije icyo gihe akandi bitari byo. Aha rero yahise ashyiramo prona atabishaka, maze bahita banamamagara kuri telefone, yasohotse ya filime ari bwigiye gutangira. Icyo gihe yinjiye asanga abana barimo kurira cyane, batangaye batazi ibintu rwose barimo barareba. Iyi prona rero ngo bano bana b'incuke bakaba barayirebye byibura iminota 5. Aha rero uyu mwarimu yaje gufunga ibyumweru bigera kuri 6, ubundi ahagarikwa kwigisha igihe kigera ku myaka 2. Mu buryo bw'impanuka kandi mu gihe cy'iminota igera ku 10 yose, mu makuru yo mu gihugu cya Siriya yerekanwe filime y'Urukozasoni. Ibi bikaba byarabaye mu mwaka wa 2013, ariko kandi n'uyu munsi ntabwo biribagirana. Ku isi yose, bivuga ko agaciro k'inganda zerekana pornography ari miliyari 100 z'amadolari, hagati ya miliyari 10 ndetse na miliyari 12 z'amadolari, muri iyo akaba aturuka muri Amerika, abanyamerika bari bacyane zino filime. Nubwo aya mafaranga ushobora kumva yuko ari menshi cyane, nyamara ariko akaba yaragabanutseho 80% mu myaka 5 ishize. Iba ariko nabyo n'undi bikaba bitabuze ko uruganda rwa za filimi z'Urukozasoni rwinjiza amafaranga menshi cyane kurusha uruganda rwa baskete, uruganda rwa baseball hamwe n'umupira w'amaguru, kandi byose biteranyije. Ujya wibaza uti ese abakinnyi ba pornography bahembwa amafaranga angana iki? Ubusanzwe abakinnyi ba pornography bahembwa amadolari agera ku 150 kuri sene. Ni mu gihe ku bagore bo bahera ku madolari 600 ndetse n'igihumbi kuri sene. Muri Amerika hagaragaye abantu 22 banduye virusi itera sida mu ngana zerekana porno, 15 muri aba bakaba bari abagabo. Mu myaka y'igihumbi 1980 icyorezo cya sida cyateye urupfu rw'abakinnyi ba filime benshi batandukanye ba pornography, barimo Al Parker, Mark Stevens, Wade Nicholas ndetse n'uwitwa John Olmeze. Amafaranga yinjira mu ruganda rwa pornography arenze amafaranga y'ikinyamakuru ABC, ay'ikinyamakuru CBC ndetse n'ikinyamakuru cya NBC, kandi byose byiteranyije. 12% by'imbuga ziri kuri interinete zose ni za porno. Abanyamerika barenga miliyoni 40 basura imbuga za pornography bihoraho. Abagabo bagera kuri 70% bafite imyaka hagati ya 18 na 24 basura imbuga za pornography buri kwezi bisanzwe. Amashusho yerekana abana bakina zino filime yinjiza miliyari 3 z'amadolari buri mwaka. Nyuma y'uko Perezida Bush atsinze amatora muri 2004, ibice byiganjemo ba Republika byazamutse mu buryo butunguranye mu kureba zino filime. Icyo gihe kandi ubwoko bw'izi filime bukaba bwarashakishijwe cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo Perezida Obama yatsindaga amatora muri 2009 muri Afurika, abantu benshi cyane baratumbagiye mu kureba zino filime. Bikaba byaranabaye muri leta zitandukanye z'abademokrate, aho zazamutse mu buryo bukomeye mu kureba zino filime. Abashakashatsi rero bakaba bavuga yuko kuba mu itsinda ryatsinze bitera kwiyongera kwa testosterone. Ibi rero bikaba byongera ubushake bw'imibonano mpuzabitsina. Muri Kanama umwaka wa 2012 inganda zerekana pornography zarahagaritswe igihe umwe mu bakinnyi bo muri iyi filime yasuzumwaga, ubundi agasanganwa indwara y'imitezi. Uyu nguyu rero akaba yaraje gufunga umwaka kuko gushaka kwanduza abakinnyi bagenzi be bakinanaga. Imeri zigera kuri miliyari 2.5 ku munsi kandi za porno zoherezwa hagati y'abantu. Uyu mubare ukaba ugize hafi 8% bya imeri zose zoherezwa ku munsi. Ibirenze 35% byose bikurwa cyangwa se bidownloadingwa kuri interinete ni pornography, kandi mu gihe cy'umunsi. Buri munsi hari abantu barenga 16% bashakisha pornography zakinwe n'abana. Ku cyumweru n'umunsi uzwi cyane wo kureba pornography hirya no hino ku isi. Hafi ya 1/4 mu bintu bishakishwa cyane kuri interineti n'ibijyanye na pornography. Ibingibi rero bikaba bingana na miliyoni 68 ku munsi umwe. Hari imbuga za pornography zigera kuri miliyoni 42. Ibi rero bituma amapaje yazo arenga miliyoni 370. Hari abantu bitwa abafurufazi, bakaba rero ari abantu bahabwa akazi na studio ya filime kugira ngo bashimishe abagabo barimo bitegura kujya gukina bene zino filime. Gukora amafilime ya za pornography byatangiye mu myaka y'igihumbi 1995. Ni nyuma rero yo kuvumbura amashusho na zino filime zikaba zarisitangira gukorwa. Amashusho yerekana porno atandukanye na erotika, dore yuko erotika yo yerekana ibijyanye n'ubuhanzi cyangwa se ibishushanyo byibanda ku marangamutima n'ibitekerezo, ariko kandi biganisha ku mibonano mpuzabitsina. Ni mu gihe rero pornography yo yibanda cyane ku byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina gusa, iby'imitekerereze bitarimo. Amateka yerekana cyangwa se asobanura pornography biragoye cyane kuyandika bitewe n'uko ibisobanuro nyabyo biyerekana ari ibintu bifatika kandi bihindagurika kandi bikuyemo byinshi cyane. Mu gishusho imwe ishobora gufatwa nk'iy'ubusambanyi mu myizerere imwe, mu yindi myizerere yo ishobora gufatwa nk'ibintu bisanzwe. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2011 bwerekanye yuko bashakanye barebera hamwe pornography bumva bishimye kandi banyuzwe imibonano mpuzabitsina kurusha bashakanye aho umwe ashobora kuyirebana.
amashusho yerekana pornography ashobora kugabanywa amoko menshi harimo pornography ishingiye ku moko pornography ishingiye ku bakunzi ibitsina byombi yo mu matsinda ndetse n'ayandi ikibaya cya San Fernando muri California na gace ka mbere ku isi ko gukora filimi z'urukozasoni nyinshi cyane bikaba byaratangiye mu myaka ya za 70 akandi haracyakorerwa amashusho menshi cyane kugeza n'ubu mu Burayi rero ahitwa Budapest ni wafatwa nk'ihuriro ry'inganda z'izi filime ubushakashatsi bwakuriye mu kigo cya Kinsey bwerekanye yuko abagore bakoresha uburyo bwo kuringaniza imbyaro nk'ibinini batagira ubushake buhagije bwo kwifuza imibonano mu gihe wari w'ubwo kubw'izi filime ni mu gihe ariko abagore ndetse n'abakobwa bataboneza urubyaro bashimishwa cyane n'ibintu nk'ibi abashakashatsi rero bakaba bavuga yuko imisemburo iva muri biriya binini ishobora gutera kuganya ubushake bw'imibonano mpuzabitsina mu gihe 25% ndetse na 33% by'abari bazino filime kuri internet ari abagore abagore bishyura zino filime gusa ni 20% abandi babikora mu buryo butemewe cyangwa se bakarebera kuri konti z'abagabo babo muri Korea ya ruguru ndetse no mu gihugu cya Iran gukora ndetse no gukwiza pornography bihanishwa igihano cy'urupfu amashusho ya pornography agize 30% y'amakuru yose yoherezwa kuri internet umwe muri batatu basura pornography ni umugore ijambo pornography ikomoka ku magambo y'ikigereki aho ijambo rimwe ari porn bisobanura indaya ndetse na graphos bisobanura kwandika cyangwa se gufata amajwi mu yandi magambo rero pornography bikabisobanura kwandika ku ndaya cyangwa se gufata amajwi y'indaya birabujijwe muri Australia usibye muri leta ebyiri gusa kugurisha cyangwa se gukodesha ibikoresho by'ubusambanyi ijambo pornography ryagaragaye bwa mbere muri Oxford inkoranyamagambo y'icyongereza yo mwaka y'1957 umustari wa porno ukize cyane ku isi kuruta abandi yitwa Jenna Jameson nyuma y'intambara ya mbere y'isi filime zerekana pornography zitwaga stock movies kandi zikaba zarashoboraga kugaragara gusa mu birori by'abagabo ugereranyije 50% by'abasura hoteli basaba pornography kuri za televiziyo zabo ubushakashatsi bwakuri muri hoteli ya Hilton iya Marriott iya Yacht iya Sheraton ndetse n'iya Holiday bwerekanye uko 70% by'inyungu zabo muri serivisi zo mu byumba biva muri filime zerekana pornography ubushakashatsi kandi bwerekanye yuko ibihugu bifite uburyo bworoshye cyane bwo kubona pornography biba binafite umubare muto w'ibyaha bishingiye ku mibonano mpuzabitsina amatsinda atatu y'ingenzi arwanyiza filime ku mugaragaro harimo abafeministe amadini ndetse n'amategeko atandukanye y'ibihugu hari ubushakashatsi buherutse gukorwa bwagaragaje yuko kureba pornography ku bantu bafite ingeso zimwe na zimwe kandi mbi bishobora kongera bindi iyo myifatire itari myiza ahangaha arimo nk'abantu bakunze kuba bonyine kureba zino filime ahubwo birabyongera cyane abantu bakunze gukeka iyo bari bazino filime gukeka biriyongera cyane abantu badakunda kumvikana iyo bari bye zino filime kutumvikana biriyongera cyane abantu bakunze kwigunga kuzira bituma bigunga kurushaho ndetse n'abantu biyemera iyo bari bazino filime kwiyemera biriyongera cyane itegeko ryo mu Bwongereza ryitwa Obscene Publications ryo mu mwaka w'1957 niryo tegeko rya mbere ku isi ryabayeho ryahanye abakinnyi b'izi filime nyuma ibi ngibi bikaba byaraje kugenda bihinduka ugereranyije imyaka ya mbere umwana areberaho zino filime ni imyaka 11 nkuko twatangiye ikiganiro tubibabwira reka none mu kanya gatoya tuze turebere hamwe urutonde rw'abakinnyi ba filime bakomeye kugeza ubu ariko kandi bahereye kuri filime z'urukozasoni hari bamwe mu bakinnyi baza filime rero bakomeye ku isi batangiriye umwuga wa muri sinema yo gukina filime z'urukozasoni gusa ariko bangaba nyuma yo kumenyekana bakabaraje kubireka maze bakomeza gukina filime zabo abangaba mu buryo butunguranye Jackie Chan abazamo ikirangiriye muri filime Jackie Chan ukomoka mu gihugu cy'Ubushinwa mbere yo kumenyekana muri filime zo kurwana zizwi nka action movies yagaragaye muri filime y'urukozasoni yitwa All in the Family yasohotse mu mwaka w'1975 mbere yo gukina ino filime y'urukozasoni yari yaragerageje kuba yatoranywa kine filime zisanzwe ariko kandi byaranze yemeze yuko ino filime y'urukozasoni yakinnye yamufunguriye amarembo kandi tumubasha kugera ku nzozi ze bityo rero ngo ntacyo yicuza Arnold Schwarzenegger uzwi nka Commando n'undi watangiriye muri filime z'urukozasoni nyuma akaza gukina muri sinema isanzwe ni umunyamerika w'ikirangiriye muri filime akaba n'umunyapolitike dore ko yayoboye intara ya California Arnold Schwarzenegger mbere yo kumenyekana nk'umukinnyi ukomeye mu kizwi nka Hollywood film industry yabanje kugaragara mu binyamakuru bigurisha amafoto agaragaza ubwambure uyu mugabo kandi akaba yaranagaragaye mu kinyamakuru cyitwa Guy Magazine Sylvester Stallone nayo n'umwe mu bagaragaye muri zino filime z'urukozasoni uyu ngwino wagaragara kuri uru rutonde kuko nayo imbere yo kugira ngo abikirangire muri sinema yabanje gukina muri filime y'urukozasoni yitwa The Party at Kitty filime yanarebwe cyane gusa ariko nyuma akaba yaraje kugaragara muri filime zabiciye bigacika zidafite aho zihuriye namba n'ibyerekeranye n'ubusambanyi
umunyakanada kazi Ereni ni ikindi cyamamare cyagaragaye cyane muri filimi z'urukozasoni. Uyu mugore wambaye amafilimi akomeye cyane nawe yatangiye muri urukozasoni harimo nkitwa Koregila. Iyi filime rero ikaba yaraje guhagarikwa ndetse irekeraho kwerekanwa mu gihugu cya Canada n'igihugu cya Iceland kubera yuzuye amashusho y'urukozasoni. John Hamm wamenyekanye muri filime yurerekane yitwa Mad Men nawe mbere y'uko abikirangirire yagaragaye muri filime y'urukozasoni yitwa Skymax. Anga rero akaba yaratangaje kwishyura amadolari 200 gusa ngo agaragare muri iyi filime. Kuri ubu akaba yishyurwa amadolari 25,000 kugira ngo agaragare mu gace ka filime iyo ariyo yose y'uruhererekane. Abangabo se tumaze kukubwira ni bamwe muri benshi batangiriye muri uyu mwuga tudashobora kurangiza. None se twigarukiye mu gihugu cy'u Rwanda honye n'ibyerekeranye no kureba zino filime bihagaze biti. Mu Rwanda uko bihagaze twayibonye dutangira kino kiganiro. U Rwanda ruza mu bihugu 30 bya mbere ku mugabane wa Afrika bifite abantu benshi cyane bari ba porno. Abagabo ariko bakaba aribo bazi imbere cyane mu kuzireba. Mu bakinnyi b'izi filime rero abanyarwanda bakunda kureba cyane harimo uwitwa Jada Fire w'imyaka 39 ukomoka muri Amerika ndetse na Kim Kardashian. Uyu ni umugore w'umuhanzi Kanye West akaba gusa yaragaragaye muri filime imwe yonyine. Ibi abanyarwanda bakunda kureberaho zino filime ahanini ni imitsi y'ibiruhuko. Ku munsi w'ubwigenge nibwo abanyarwanda benshi bari bazino filime z'urukozasoni. Abazireba bakabiyongera ku kigero cya 22.9%. Kuwa gatanu mutagatifu nabwo bariyongera bakiyongera ku kigero cya 22.4%. Umunsi w'abakozi muri Gicurasi nabwo biyongeraho ku kigero cya 6.9%. Kuri Asomisiyo biyongeraho 4.6%. Umunsi ukurikirana uhera tariki 26 Ukuboza biyongeraho 3.6%. Hari n'iminsi ariko abanyarwanda bagabanuka cyane mu kureba zino filime. Ku munsi ubanziriza ubunani abanyarwanda bari bazino filime bagabanuka ku kigero cya 34.9%. Ku bunani bagabanuka ku kigero cya 17.7%. Kuri noheri bagabanuka ku kigero cya 16.9%. Ku munsi w'intwari bagabanuka ku kigero cya 3.7%. Ku ilaidi bagabanuka ku kigero cya 3.0%. Ku munsi wo kwibohora rero nabo bakaba bagabanuka ku kigero cya 1.4%. Abari bazino filime kuri internet abenshi n'abakoresha mudasobwa bagakurikirwa n'abakoresha telefone amwe na tablet ku mwanya wa gatatu. Nkuko imari igaragazwa n'izi mvuga ibyerekana abenshi bari bazino filime n'abari hejuru y'imyaka 18 kuzamura. Gusa ariko byanze bikunze muri aba akaba arimo n'abari munsi y'iyo myaka kandi bazireba. Ese kureba zino filime mu Rwanda biremewe? Kuba ntategeko ribibuza nikerekana yuko ntacyo bitwaye. Abashinzwe ariko iby'umuco mu Rwanda hafi ya bose bemeza yuko bene zino filime atari z'u Rwanda dore yuko baziti z'urukozasoni. Ikintu kugira ngo cyitwe cy'urukozasoni nuko kukireba cyangwa se kugikora na wundi muntu wayifuza kumenya yuko agikoze. Usibye mu Rwanda rero no hirya no hino ku isi hari abantu bagerageje guca zino filime burundu ariko kandi birangira byanze. Urugero ari mu gihugu cy'Ubuhinde aho bashatse guhagarika zino filime ndetse baranabikora. Minisitiri wari ushinzwe ikoranabuhanga witwa Ravi Shankari yatangaje yuko zino filime zagaritswe burundu muri iki gihugu. Imbuga za internet zirenga 850 zerekanaga ibyerekeranye na zino filime zose zarafunzwe mu kanya nk'ako guhumbya. Idaciye kabiri abahinde batangiye ngo biri amagambo ivuye kubakomeye bavuga yuko kubuza abantu kureba zino filime kandi ari ubushake bwabo ari ukubabuza uburenganzira. Gufunga zino mbuga rero bikaba byaramaze weekend imwe gusa maze nyuma kubera igitutu cy'abantu Minisitiri Shankari aragaruka avuga yuko imbuga noneho zongiye kwemerwa. Ese ibindi bihugu bitandukanye ku isi ni gute bifata zino filime? Mu gihugu cya Afrika y'Epfo ku bantu barengeje imyaka 18 rwose biremewe kuzigura hamwe no kuzireba. Mu gihugu cya Sudani ntabwo byemewe kureba zino filime. Guverinoma ya Sudani yafunze imbuga zose za internet zerekana zino filime. Ikindi kandi ntabwo wemerewe kuzitunga, ntabwo wemerewe kuzicuruza cyangwa se kuzigura. Ibi byose bikaba ari ibyaha byatuma ufungwa cyangwa se ugacibwa ihazabu y'amafaranga menshi cyane. Mu gihugu cya Misiri gutubura, gutunga ndetse no kwinjiza mu gihugu zino filime byose ni byabironwa n'amategeko kandi mu buryo bukomeye. Muri Bahamas izi filime ni ikizira. Amerika y'Amajyepfo ni ibihugu bikomeye ku mahame y'idini Gatolika bidakozwe ibyo kureba zino filime z'urukozasoni. Gusa ariko internet yatumye zikwira mu bantu barangije bazibika muri za mudasobwa zabo. Aba rero bakaba banagizamo bakazibika ku ma DVD ndetse n'ahandi. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni kimwe mu bihugu bikorerwamo bwinshi bwa zino filime. Kuzireba rero ntabwo ari cyaha namba. Mu Faransa kuzireba rwose biremewe.
gusa ariko izigaragara mu buryo bweruye ibikorwa by'imibonano mpuzabitsina zirabujijwe kubana. Mu gihugu cy'Ubudage amategeko anatabariye umuntu ugurisha zino filime kubana ku bantu bakuru ariko wagira ngo n'itegeko kuzicuruza no kuzigura. Mu gihugu cy'Ubushinwa zino filime kirazira kikaziririzwa. Ubushakashatsi kandi weretse kugaragaza yuko gufunga pornography ari ukubangamira abagabo. Ubushakashatsi bwakuriye muri Australia bukaba bwaragaragaje yuko kubuza abagabo uburenganzira bwo kureba zino filime za pornography ari ukubabuza ubwisanzure. Reka ngushimire cyane witwanye muri kino kiganiro cyacu cya none. Wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.